Uti twagira mungu yasanze utagomba kwicara muri chomaji. Ndagira ngo nkumenyeshe ko mfite diplome ya lisanse chimiste. Jewe, ntabwo nigiye kuba ministre. Ndafite diplome yanjye ko nzayijyana hose nzakora. Twagira mungu ntabwo yigeze ababazwa nuko ntari ministre. Ngira ngo nari ndiho ntarabawe. Ntabwo naburaraga. Sinapfuye kuko nari ministre. Umunyamakuru kangura mu Rwandashyaka wa CDR arajya kubaza akabariza MDR. Munyumvire namwe ibyo bintu. Ati biri muri MDR bize ute? Turabanyamakuru. Uretse gusubiza. Ati ibiri mu ishyaka MDR. Ati ibyo bintu byari bikwiye guhagarika igihugu. Guverinoma irebera abanyarwanda bose ntirebera ishyaka rinini. Kandi abanyarwanda kazi nshimishijwe no kubamenyesha ko inzego z'ubutegetsi bw'inzibacyuho yaguye mwari mutegereje dore hashize amezi atanu zigiye gutangira gukora imirimo zishinzwe. Guherejo tariki ya mbere mutarama 1994. Ibi bikaba bivuga ko ibyangombwa by'ingenzi byari biteganyijwe byagezweho. Nk'uko musanzwe mubizi mu ngingo ya 72 y'amasezerano y'amahoro mu byerekeye guhuza ingabo z'impande zombi hateganyijwe ko inzego z'inzibacyuho zizajyaho ari uko umutwe w'abasirikare ba Roni ndetse n'abasirikare ba FPL bazabanza kugera mu Rwanda bakagera I Kigali. Ubu abasirikare mpuzamahanga ba Roni baraje baje kudufasha kubahiriza umutekano mu Rwanda. Bageze ino ari benshi kandi baracyakomeza kwiyongera. Nk'uko tumaze kubivuga ikindi cyangombwa cyari kigenwe n'amasezerano ya Arusha ni umutwe w'abasirikare ba FPL inkotanyi bagombaga kugera I Kigali kugira ngo intumwa za FPL mu butegetsi bw'igihugu zizatunganye imirimo yazo mu mutekano nta nkomyi. Abo nabo bageze I Kigali tariki ya 28 z'ukwezi kwa 12/1993. Nongereye mbibutse abanyarwanda abanyarwandakazi ko abo basirikare bazanywe no kurinda umutekano w'abategetsi babo haba aho bacumbitse haba aho bazakorera kandi bakaba badafite uburenganzira bwo kuva mu kigo cyabo ngo bajye mu baturage. Nubwo Perezida wa Repubulika amategeko amasezerano ya Arusha ateganya ko atagomba guhinduka agomba gukomeza kuba nyakubahwa General Major Habyarimana Venari itegeko nshinga yifashishije arahira ubushize byasimbuwe n'irindi kandi n'indahiro yarahindutse. Perezida wa Repubulika namara kurahira azarahiza abadepite mu ndahiro nayo iteganyijwe n'itegeko. Nitwa Ngeze Hassan umuyobozi w'ikinyamakuru cya Kangura yakuwa ministre w'intebe. Ijambo ryanyu mumaze gusoma iyo umuntu yise asesengura ku kanya asanga mushoje intambara y'umwaka utaha aba nibaza uko tuzayirwana namo mudasigaye. Ati ibyo mbiriye aganaye umuntu akurikiye ibibaye muri iyi minsi itatu bya politiki cyane cyane kare babiri mushyaka MDA ariye ku Rwanda ahereye ku rwandiko
twagira mu Faustin yanditse asaba ko ishyaka rye rimuha abaministre inama ya komite ya MDR iraterana muhereza abaministre ngo ariko muhebwe mutarimo bityo twagira mu kumva ko takora guverinema mu mutarimo akaba atakwihanganira kuma kwicara en chômage bityo bakavuga ko iyo guverinema abo bantu bose batagomba kujyamo niba mukunda iki gihugu kuki mutaretse ngo mushakirwe wenda indi mirimo niba ishyaka ryanyu ryari ritabatanze ariko iguverinema igihe byemewe n'amategeko cyo ni kibazo cy'ambere ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cy'umunyamakuru wo muri Kangura atushoje intambara ari mu yandika mu kinyamakuru Kangura ari mu ishyaka emerenide cyangwa sirindi ntazi ibyo ari byo byose ntari muri MDR ambwiye ko ari muri CDR umunyamakuru Kangura mu Rwanda cyaka wa CDR arajya kubaza kabariza MDR munyumvire namwe ibyo bintu ati biri muri MDR ubize ute turabanyamakuru uretse gusubiza ibiri mu ishyaka MDR ati ibyo bintu byari bikwiye guhagarika igihugu guverinoma irebera abanyarwanda bose ntirebera ishyaka rinini ibibazo biri mu ishyaka MDR n'ibiri mu ishyaka PL kuko nayo nabonye naryo nabonye uribariza amasezerano yo ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa mbere 93 yagennye uko imyanya igomba gusaranganywa mu mashyaka yose ishyaka MDR kuva ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa mbere 93 rizi imyanya rifite muri guverinoma rizi imyanya rifite mu nteko ishinga amategeko niba rimaze umwaka wose ukabushize ritarumvikana ukuntu iyo myanya yaryo rigomba kuyitanga hazashira imyaka ingahese igihugu kizaritegereze n'ishyaka peri nuko amashyaka amaze umwaka muzima azi minisiteri zayo azi umubare w'abadepite yagomba kuba yaragennye rero hakiri kare uko ibintu bigomba kugenda kugira ngo ayo mashyaka hatazagira ishyaka na rimwe rikerereza imirimo y'igihugu haraho rero wibeshya cyane umunyamakuru wa Kangura uti twagira mu ngo yasanze utagomba kwicara muri chômage ndagira ngo nkumenyeshe ko mfite diplome ya licence chimiste jewe ntabwo nigiye kuba ministre ndafite diplome yanjye ho nzayijyana hose nzakora twagira mungu ntabwo yigeze ababazwa nuko ntari ministre ngira ngo nari ndiho ntarabawe ntabwo naburaraga sinapfuye kuko nari ministre uwanya ka diplome yanjye akayica niwe wabampemukiye ariko nasubiraho nize nkazana indi niyo nzashakisha akazi yonyine fite ubushobozi ngenderaho numva mfite ingufu zihagije zo gukora imirimo uwo ari we wese yanshinga igihe nyishoboye muragira muti ibihuhwa biravuga yuko ingabo za FPL zishobora gutera kaduvayo mukavuga muti ndizera ko bidashoboka bakababaza bati ese dukurikije amasezerano ya Arusha Perezida wa Repubulika aramutse atarahiye muti ndizera ko bidashoboka ubuzima ko budashingira ku kizere kandi gutegeka ko ari uguteganya nizihe garanti zifatika mwaha abanyarwanda muti izo ngabo za FPL cyangwa se nabandi baba badashimishijwe niyo guverinoma yagiyeho ko abanyarwanda bakwizera umutekano mu gihe gitaha murakoze
urabaza uti bihuha ku kaduruvayo ka FPL barakubwira bati hari bihuha ku kaduruvayo gashobora gutezwa na FPL barakubwira bati none president wa Republika atarahira wowe ukagendera ku kizere urumva bizagenda bite nizihe ngingo zifatika waha abanyarwanda kugira ngo bumve ko ushobora koko kuba ibyo babwira ari byo ingingo nshingiraho nizo zo kuba ninde waruzi ko dushobora gushyikirana na FPL kugeza ubwo koko tunemeranwa tuti tugiye no kubana mu ntego ishinga amategeko tugiye no kubana muri guverinoma tugiye guturana ninde warubize ibyo kubyerekeye rero kurahira kwa perezida wa Repubulika amasezerano y'amahoro niwe wayasinye mu izina ry'abanyarwanda twese ku itariki ya kane y'ukwezi kwa munani 1993 none sinabuzwa n'iki kumugira icyizere koko ku ibyo yasinye yiyemeje kubikurikiza kuko murumva uko nabyenza ni koko agize kuba ari umukuru w'igihugu ndamwubaha agize no kuba nawe ubwe yarasinye yiyemeza gukurikiza amasezerano akubiye muri iki gitabo ndumva rero nta kundi nabigenza uretse kumva nyine ko ari uko bimeze